mahoro ya Kristo n'umugisha w'Imana bikomeze kubana namwe bene data. Turashimira Kristo uduhaye nanone kugera kuri uyu munsi kugira ngo dukomeze tumuvuge, twishimire imigisha duha. Turi ku ijambo rivuga ngo umugisha Uwiteka Imana itanga uzana ubukire kandi nta mubabaro yongeraho. Tumaze kubona imigisha y'uburyo bubiri Imana iduha mu buryo bufatika. Umugisha wa mbere ni umugisha wo kugira umuryango, umugisha wa kabiri ni umugisha wo kugira abana. Tugeze rero ku ijambo rya gatatu, tugiye gusoma kubara 32:16. Haranditse ngo bamwigira hafi, ubwo abo n'Abisirayeli bigira imbere ya Mose, baramubwira bati tuzubakira imikumbi yacu biraro, n'abana bacu bato tuzabubakira imidugudu, ariko twe ubwacu twihute kwitegurira intwaro ngo tujye Abisirayeli imbere, tugeze aho tuzamarira kubageza ahabo, kandi abana bacu bato bazabe bari mu midugudu igoteshejwe inkike z'amabuye ngo barindwe bene igihugu. Ntituzagaruka mu ngo zacu umuntu wese wo mu Bisirayeli atarahabwa gakondo ye. Umva izo ngabo, this way, urumva iryo jambo, zari ingabo za Bisirayeli, ngo ntituzagaruka mu ngo zacu umuntu wese wo mu Bisirayeli atarahabwa gakondo ye. Imana ihabwe icyubahiro. Umugisha shaka ko tuvugaho uyu munsi n'uyu nguyu uvuzwe kuri uyu murongo wa 18, ngo ntituzagaruka mu ngo zacu umuntu wese wo mu Bisirayeli atarahabwa gakondo ye. Umugisha wo guhabwa gakondo, the land, ubutaka ahutura, inzu ubamo, Imana ihabwa icyubahiro. Ibintu rero Imana yabwiye Abayisirayeli, yababwiye donko, ikintu cya mbere Imana yakoze ku Bayisirayeli ni ikintu gikomeye wowe utabasha gushyikira ngo wumve, kuko hari igihe abantu babisoma mu mateka gusa, ariko kuko batabibayemo ngo bumve ubuzima bwa esclavery, ntibabe babiha agaciro ngo babyumve. Ikintu Imana yakoze cyo kuvana Abayisirayeli mu maboko ya Farawo ni ikintu gikomeye. Kiriya gihe amateka ya uyu esclave, ubucakara, ibihugu politike zisize ubwo esclave bwari bwemewe mu buryo bw'amategeko, iyo umuntu yabaga ari umucakara wawe waramuguze cyangwa se waramubohoje ukuntu mu ntambara, niki ubucakara cyari ikintu cyemewe n'amategeko, kandi nta muntu wagombaga kugukiza ubwo bucakara. Wabaga umucakara, ubyaye akavuka ari umucakara, hari ngo nabo bambikaga ibyapa ku maboko byanditseho ubucakara, aho unyuze hose bakamenya ko uri umucakara, kandi ko waguzwe n'ishyanga runaka kurikorera, ukabaho ari uko. Ubwoko bwawe bwose, abavukiye aho bose, abagukomotse bose bakaba ari abacakara, mugashakirayo mukabyarirayo abo mubyaye bakagomeza kuba abacakara, ibyapa bibanditseho ko ari abacakara bizwi. Icyo rero Imana kugira ngo ibakure muri ubwo buzima bw'ubucakara, ibahe ubuzima bwo kwitwa abantu b'ishyanga noneho ryo hejuru y'isi rifite imbaraga mu isi, noneho ahubwo rihindutse icyitegererezo mu isi, ibakuye mu bucakara. Icyo ni ikintu gikomeye, uwo ni umugisha ukomeye udasanzwe. Rero reba nawe ahantu Imana yagukuye, kuva mu bantu basamba nabi, iba babagome, babicanyi, baterekera, bakora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka. Uri umuntu udafite ishusho mu maso y'Imana, Imana yarangiza ikakugira umuntu ubasha kuvuga ibitekerezo byawe abantu bakabyigana bakabyigiraho, ikakugira umuntu ufite agaciro, uvuga abantu bakavuga bati nguyu muntu w'Imana. Urumva iyo ekare, urumva iyo ntambwe Imana yaguteje. So rero Imana igufitiye n'imigisha yo mu bigaragara. Izi ngabo rero sivuye mu gihugu cya Egiputa, Imana yarabakoresheje bakajya barwana, kuko yaragiye ngo dore ibihugu nzabaha, irabibabwira ati ubu butaka ubu n'ubu aha naha buri
harimo andi mako moko ariko ntabwo nyubahaye moko nzayirukanamo mbubahe urumva ko kuguha ubutaka igihugu kuguha igihugu ni umugisha ukomeye w'Imana ariko Imana birenga igihugu nabwo y'Imana ivuze ngo nguhaye igihugu ngo mbahaye igihugu ngo mugende mugituremo ntabwo ari igihugu mu magambo nyine ni igihugu mukakigeramo ariko muri icyo gihugu buri wese akagiramo gakondo ye buri wese akagira ahantu hari ikibanza cye hubatsemo inzu ye harimo ibikorwa bye akoreramo uku ni uguhabwa igihugu Imana ihabwa icyubahiro ko yaduhaye igihugu ubu nuva ngo hari icyo turi gukorera cyo mu ijuru ariko yaduhaye n'igihugu cy'u Rwanda nacyo ni igihugu cyacu None umva rero umugisha tugomba gukomeza gusengera guharanira buri wese unyumva wasenze Imana ukayizera ukaburi kumwe nayo mu buzima bwo kwizera ukishijwe ubana nayo yaguhaye umuryango yaguhaye abana komeza uyikomezeho uyizere utitirize uyisaba umugisha igomba no kuguhana gakondo wowe unyumva nta gakondo ufite nta hantu uratura Imana ifite muri gahunda kuguha gakondo ya kuguha gakondo ya ubutaka bukwitirirwa ubutaka bukwanditseho ubutaka wahawe mu buryo bwemewe n'amategeko bukubaruyeho buzitirirwa abana bawe kugeza iteka ryose ibyo rero Imana igi bikora abayisirayeli ngo hari hari abatarahabwa gakondo yabo kuko ubutaka bagombaga guhabwa hari amoko amwe y'abanyamahanga yari akibutuyemo abanaki bamwe barigize kasha batarabuvamo hari abasidoni hari abamori hari ahantu hakiri amoko yigize nabi yanze kurekura yanze kuhava abasirikari ba Isirayeli ro baravuga ati umva abana bacu ni mu batuze mu midugudu mugende mu mwacumbikishije mu midugudu igoteshije amabuye twebwe turambutse turagiye ntabwo dushobora kwemera yuko turyama tugasinzira hari umuyisirayeli numwe utarahabwa gakondo umva ishyaka rero abakristo abana b'imana bakundana by'ukuri bakabe bagirana mwakabe muvuga ngo twicare dusenge turwane urugamba tujye inama duhari ibitekerezo dushyigikirane ariko nta mukristo numwe ukwiriye kuba hadafite gakondo ariko se abubu se ibingibi reka da reka iyo umuntu ageze amahirwe akabona gakondo ni ukugenda agatangira noneho akavuga ati abakodesha babuze ubwenge abadafite aho baba birirwa n'uburiri ku mutwe bariya ntabwo ibitekerezo byabo biba biragafunguka ni uko nyine akituriza kumva ko ari we mugabo ari we ukomeye ari we wagize amahirwe habe no gutekereza kuri bagenzi be umuntu amarana n'imyaka icumi mu byo nakwita amateraniro insengero amadini n'abantu bakodesha bahora n'uburiri ku mutwe habe no kubicaza umwanya umwe ngo babwire ati muze mbahe ibitekerezo mbagire inama mbahugure mba dusengane Imana turebe ntabwo nshaka ko mukomeza gutya Imana irashaka ko muhuza umutima mukajya mujya inama mukareba abantu muri mwe bataragira gakondo mugasenga Imana gakondo bazibona gute mukabigirira imishinga habwo Imana ishaka ko mugira imishinga gusa yo kubaka insengero z'ibitabashwa Imana irashaka ko mugira n'imishinga yo gutuma abakristo abera bagira gakondo Imana ifite muri gahunda ko ubwenge yabahaye mu bukoresha tekinike zose muzikoresha mushakira n'abera gakondo abera ntibahoze uburiri ku mutwe abera ntibahoze matera ku mutwe ntitukagendere mu ijambo gusa ngo itakurengeye nta wakurengera n'abantu bakijijwe buzura umwuka wera bari kumwe bahuza umutima ntabwo bakwiriye kuryama ngo basinzire mu maetaje mu nzu z'ibitabashwa hari rubanda muri bo bahuje amaraso ya Kristo basangira amaraso ya Kristo rukirukankana uburiri ku mutwe Imana rero aba bagabo b'Abisirayeli batubera icyitegererezo bo baravuga ngo ntabwo tuzaryama ntituzagaruka mu mudugudu ingabo nidushake tuzagwe ku rugamba dushire n'abo tuzabyara bazakomeza ariko ntabwo tuzigera dutuza hakiri umuyisirayeli n'umwe utarahabwa gakondo Mose aravuga ati sava uko mubivuze gutyo mwambuke igihugu nimugihindura hose hakaba hanyu Uwiteka azabaha umugisha ngo baragenda barabikora kandi bigenda nk'uko babigambiriye
umwisirayeli wese mu gihugu Imana yabahaye ahabwa gakondo. Reka nkubwire rero mwene data unyumva. Umukiranutsi wese mu gihugu cy'u Rwanda Imana yaduhaye akwiye kandi agomba kandi azahabwa gakondo. N'uburenganzira bwawe kugira gutaha. N'uburenganzira bwawe guhora kuva mu buzima bwo guhora bakubwira ngo iyi nzu mwari murimo twayurije. Iyi nzu mwari murimo hari gahunda tugiye kuzikoreramo. Urumva ubwo buzima. Ufite abana. Hari n'umugabo wambwiye ati narimutse bigeraho najyaga ngera ahantu abana bakambaza ngo papa turataha ryari. Bakambaza ngo papa turataha ryari kandi aho ndi ariho aho twageze ariho nabageneye. Kubera abana barebye bakabona ahantu bari ni habi hameze nabi ntabwo bahakwiwe bavati papa turataha ryari rwose turataha ryari tugire dutahe. Ntabwo Imana yaturemeye urwo ruze rero. Ntabwo uko ariko Imana ntabwo wari umugambi w'Imana. Ugomba kurwana n'abera bakumva bagushyigikira bagukunda muhuje umubiri n'amaraso mudahuje akanwa gusa ariko mu maraso nta kirimo. Abakristo b'iki gihe bahuje akanwa bahuje imvugo zo mu kanwa ariko ntibahuje umwuka. Ntibahuje ubumwe bwo mu mwuka bahuje akanwa gusa. Bahuje idini bahuje urusengero ariko ntibahuje ubumwe bwo mu mwuka. Nukubeshya ni ibinyoma ibyo bavuga mu kanwa kabo ni ibinyoma gusa. Niyo mpamvu ubwami bw'Imana buri kure y'imitima yabo. Ubusabwe kwikunda ubugome ishyari kurwanya kwiyerekana ibyo nibyo byuzuye mu mitima y'abantu. Gukorera gushimwa n'abantu habe na gato ko gukorera gushimwa n'Imana. Kwikubira inyungu zose zibizanje nta n'umwe wagira ishyaka ngo avuge ngo nishake ne kugira inyungu mbona muri ibi bintu ariko bene wacu bubaho Uwiteka babone gakondo. Umvira ijambo bibiri iratubwira ngo aba ubu bwoko bwa Isirayeli ibyababayeho mu buryo bw'umubiri byatubereye akabarore kuko dukwiriye kubaho mu buryo bw'umwuka. Umva ishyaka dukwiriye kugirirana, umva urukundo dukwiriye gukunda bene data. Niba waracishijwe ukaba uri umusirikare wa Kristo, umva ishyaka, umva ibyifuzo ukwiriye gusengera, umva ibitekerezo ukwiriye gutekererezamo. Bene data, inshuti z'umusaraba, abo dusangiye gucungurwa, buri wese yahawe gakondo. Ubu ndi mu mugisha w'ibifatika. Naravuze ngo ubu ngubu ndi kuvuga umugisha w'ibifatika. Kuko ibitaboneka nibyo biza n'ibiboneka. Iyo umuntu yamaze guhabwa gakondo mu bwami bw'Imana, afite gakondo mu bwami bw'Imana, ibyo bitaboneka bizana n'ibiboneka. Ubwoko bw'Imana bwahawe gakondo mu gihugu cy'ubwami, mu gihugu cyo mu ijuru. Kandi niba mwese muvuga rumwe ko mwahawe gakondo mu gihugu cyo mu ijuru, ariko ukaba ufite gakondo mu isi, mugenzi wawe atayifite, ugira ngo hari icyo umurusha mu Mana, musengere, mufashe, mushyigikire, nawe abone gakondo mu isi. Niyo mpamvu Yakobo yavuze ngo idini y'ukuri ni iyihe? Ngo itaryarya mu maso y'Imana, ngo niyita ku mfubyi, niyita ku bapfakazi, niyita ku bakene bo muri yo, ntiharanire kwanduzwa n'iby'isi. Nguwo ni umukristo w'ukuri n'uwo nyine. Nuvuga uti ntabwo nzaryama hari bene data bakihoza uburiri ku mutwe. Ntabwo nzajya muri business mu Bushinwa ngo niteze imbere nubake etaje mu mudugudu umwe nshyire indi mu mudugudu wundi nshyire indi mu mudugudu wundi ntari gutekereza uburyo bene data tubana bahoze uburiri ku mutwe bameze. Idini ntabwo nzakorera idini nibagiwe gukorera bene data. Ibi ndi kuvuga nibake bazabikubwizaho ukuri. Kuko abantu benshi babaye indyarya bashaka kuvuga ibintu nyine mu buryarya gusa no kugira ngo ntiteranya nkundwe n'abantu. Ariko reka nkubwire, aba basirikari ba Isirayeli baravuga bati ntabwo tuzagaruka mu buriri, ntituzagaruka mu midugudu, n'abafite gakondo ntituzazigarukamo. Niba hari bene wacu, niba hari umuyisirayeli utarahabwa gakondo ye, Imana rero yaguteganyirije umugisha wo kubona ubutaka mwene data, the land ubuzima cheta, ubuzima ahantu ugomba kuba, ahantu ugomba gutuza umuryango. Ntabwo Imana yifuza ko uhorana impagararo yo kuvuga ngo abana banjye barabahe. Ntabwo Imana yifuza ko buri gihe abana bava ku ishuri bagasanga mwaratashye, mwavuye aho mwari muri, mwagiye naho mutitabasha kugera. Ntabwo Imana yifuza ko abana bataha. Ntabwo Imana yifuza ko abantu bagusura ibinyabiziga bakabisiga
bakabisiga ahantu nibyo bari bakuzaniye bakabura uko babizana habwa imana ishaka kuhora wirukanka ujyaha ugira gutya uzerera udafite gakondo hari abantu badafite gakondo mu cyaro ntibagire gakondo mu mujyi bamaze imyaka myinshi bazerera badafite haba mu ntara akaba atagiye ngo agira ahantu bamwakira agira ubutaka bumwakira nk'ubwe haba muri uyu mujyi wa Kigali akaba adafite ahantu yagira ngo avuge ngo ahangaha ni iwanjye akaba ahora mu butaka bubaruyeho abandi azerera gutyo gusa kandi amaze kugira abana babiri batatu bane azerera gutyo gusa acungana no kubona icyo ariye gusa ariko ubundi yirirwa azerera gutyo gusa ntabwo umugambi w'Imana ari uko mwene data ndagira ngo nkubwire yuko Imana izaguha gakondo yaguhaye umuryango mugore iguha umugabo yaguhaye abana uwo ni umugisha gatatu Imana izaguha ubutaka muri iki gihugu cyacu Imana yaduhaye cyiza Imana igufitiyemo gakondo niba Imana yaraduhaye igihugu kitwitirirwa kikaba gakondo yacu nk'abanyarwanda izanamanuka kuri buri muntu yizera yewe n'abatayizera ibi barabibona ariko inzira banyuramo babibona hari igihe ziba zirimo ikinyoma ariko twebwe tuzahabwa gakondo tudakoresheje ikinyoma Imana izaguha gakondo Imana izaguha gakondo nongere mbigusubiriremo Imana izaguha gakondo wizere mwene data Imana iguha umugisha kugire neza uzura umwuka wera ugira umunsi mwiza ku bwa Kristo Yesu umucunguzi wacu amen.